mama umbyara yantwise igihe kingana n'amezi16 bagerageje ibishoboka byose kugira ngo bakuremo iyo nda iminsi mike yashira bakumva indiri gucura. Imbere ya mama hariho abana 6 batabayeho, abyara bagapfa bageze mu gihe cyo guseka, mu gihe cyo kuba yabatuma amazi. Uwo twita imfuru uyu munsi ni nyandwi ya mama. Mbyara bwa mbere nabyaye abana 2 babahera uburozi hamwe, umwe apfunda ari gusamba. Yes, tubaye ikaze mwese mukurikira ibiganiro bya Ishakiro TV online. Tubibutsa gukanda kuri subscribe ku batarabikora ndetse no kuri notification kugira ngo ibintu bikomeze bijyane neza. Uyu munsi nkuko bisanzwe ko tubagezaho amakuru atandukanye, turi kumwe n'umupapa hano afite ibintu byinshi bitandukanye tugiye kuganira. Ni umuvugabutumwa ariko nanone afite ubumuga, agiye kutubwira uburyo ki akora ivugabutumwa anabayeho muri ubu buzima. Nizere ko tugiye kugirana ikiganiro cyiza, ariko mbere byose reka tubanze tumuhe ikaze. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Muraho neza? Turaho, turamahoro, turashima Imana. Murakoze kuduhereza ikaze. Yego. Kandi natwe dufashe umwanya wo guhereza ikaze abantu bose badukurikiranye, bagize amahirwe yo kuba badukurikiranye cyangwa bazadukurikirana, biyumvemo ikaze mu kiganiro tugiye gukorana. Imana ibahe umugisha. Yego. Hanyuma rero reka dutangire twibwira abadukurikiye. Jewe nitwa Evangeliste Daniel Dusenga Umuremyi. Evangeliste ni izina rishingiye ku murimo w'ivugabutumwa. Evangeliste ni umuvugabutumwa ariko udafite itorero mu nshingano. Daniel ni Evangeliste ariko ntabwo ufite itorero mu nshingano, ariko ufite itorero ubarizwamo nyirizina. Yego, mfite itorero mbarizwa mu nsengero mu itorero rya Batista. Mu itorero rya Batista AEBR. Ariko uwo ari we wese unkeneye arampamagara, mbwiriza ubutumwa mu matorero yose. Ni ngombwa ko nyine umuntu agira address abarizwamo, ariko Kristo adutuma ntabwo yadutumye mu itorero. Ntabwo yadutumye mu itorero. Ni nkuko buri wese agira urugatahamo, ariko bwaca mu gitondo agahurira n'abandi mu kazi, bagasangira iby'ubuzima, bakaganira. Twebwe rero ababwiriza butumwa ntabwo umuntu arakwiriye kuvuga ko ari umubwiriza butumwa w'itorero. Ntabwo turababwiriza butumwa w'itorero cyangwa babayoboke, ahubwo turababwiriza butumwa bwiza, kandi dukwiriye kubwiriza ubutumwa kugira ngo bushyike ku bantu bose. Ntekereza ko rero itorero buri wese ararigira kugira ngo ribe aderesi, ariko ntabwo ari ryabwiriza mu butumwa gusa. Hanyuma Daniel, tutaragira ku ivugabutumwa ukoze introduction cyangwa uratwibwiye. Daniel ni muntu ki ku bantu batakuzi cyangwa bagiye kukubona bwa mbere, bya kutwibwira bya nyabyo? Daniel ni umugabo ufite amateka menshi. Ni umugabo ufite amateka menshi kuko uhereye akiri urusoro mu nda ya nyina niho amateka yatangiriye. Jewe ndi umwana watinze kuvuka. Ndi umwana watinze kuvuka mu gihe tumenyereye yuko mu mezi 9 umugore utwite ariyo amara nyuma akabyara. Nge siko byagenze, kuko mama umbyara yantwise igihe kingana n'amezi16. Bituma amateka ya Daniel atangira akiri urusoro mu nda ya nyina, aho abaganga bakurikiranaga kumenya impamvu uri mu nda atavuka, ariko byari mu mugambi w'Imana, kwari kugira ngo nayo mateka azanyongerweho. Kwari kugira ngo nayo mateka azanyongerweho. Ubwo rero aho navukiye muri icyo gihe kingana gutyo, byatumye abaganga bakurikiranaga mama bavuga bati Imana niyo mugabo. Banyita niyo mugabo. Ni izina ritaboneka ku byangombwa byanjye, ariko ni izina ryanjye, kuko narihawe n'abaganga bafashije mama kugira ngo mvuke. Baravuga bati Imana niyo mugabo. Nibwo bwa mbere tubonye aho umuntu amara igihe kingana gutya mu nda, kandi akavuka ari muzima adafite ubumuga. Ibyo rero bituma Daniel atangira kuba umuntu wo kurerwa mu buryo bwitaweho, kugira ngo ikiri muri we icyatumye Imana imurinda mu gihe kingana gutyo byanga bikunda umugambi w'Imana uzasohore ku buzima bwe. Ubwo rero
maze kuvuka narezwe n'ababyeyi nabo banyongera ko nkuriye kwitwa dusenga umuremyi Daniyeli. Nakuriye rero mu rugo rwa gikristo kuko nasanze mu rugo ari abizera Yesu ariko ari abagatulika basengeraga mu gatulika. Daniyeli ni umuntu uvutse mu buryo butangaje cyangwa budasanzwe, kuba umuntu yavukira ku mezi 16 ariko akavuka ari muzima nta kibazo afite, ni ibintu bitangaje. Gusa umaze gukura wagiye ubaza uti byari bimeze bite, ari nabwo wamenye ko wavukiye ku mezi 6. Hari amakuru se warahawe ko haba hari ikindi cyabaye ku mubyeyi wawe se nk'amarozi cyangwa ibindi nk'ibyo, kugira ngo igihe kigere kuri icyo gihe kidasanzwe ko kuvukira ku mezi 16 ari ibintu bidasanzwe? Unteye kuvuga mbwira abantu ko umuntu wese ukiriho niwe mukandida w'ibitangaza. Ntabwo Imana izereka ibitangaza abapfuye cyangwa ngo ibicucu bizuke bimushime, niko Bibiliya ivuga, ntabwo ntukanye. Mu gitabo cy'imigani 88 murongo wa 11 haravuga ngo mbese uzereka ibitangaza abapfuye, ibicucu bizazuka bigushime? Ntabwo bishoboka. Nuvuga ngo Imana yereka ibitangaza bariho. Iyo umuntu akiri hagihumeka aba akiri umukandida w'igitangaza. Rero ntabwo nzi impamvu, nta nubwo n'ababyeyi bayizi, ariko jewe mbona byari mu mugambi w'Imana kugira ngo ireme ishimwe ku babyeyi banjye, kandi nanjye impwereza ubuhamya bwagutse kugira ngo bufashe abari mu bibazo. Kuko uyu munsi ntabwo ari njye wa mbere, wenda nshobora kuba ari njyewe ugaragaye none, hakaba hari abandi batagaragaye, ariko abadukurikiranye bazi ko bishoboka. Bishobora guturuka ku mpamvu z'uburozi, bishobora guturuka ku mpamvu z'umugambi w'Imana, kuko n'ubundi Bibiliya ivuga ko iciyubahisha ariko ikinga ibintu byayo. Niko Bibiliya itubwira mu gitabo cy'imigani 25 haravuga ngo icyubahisha Imana ikinga ibintu byayo, ngo ariko abami n'abanyabwenge ngo bagaharanira kubigenzura. Imikorere y'Imana itandukanye n'imikorere y'umuntu. Ntabwo rero nigeze menya ngo na amarozi yabiteye, ntabwo nigeze menya ngo ni iyihe mpamvu. Igikuru nuko Imana yandindiye mu ndikarinda n'umubyeyi, twese ikaduhereza ishimwe tukaba turiho, dore ko n'uyu munsi mama umbyara anaracyariho. Hanyuma muri icyo gihe rero bari bagutwite, ntabwo wari uhari, wari utaravuka, ariko hari amateka nawe bajya gusangiza bitewe n'uburyo wavutsemo. Ugomba kuba waragize amatsiko yo kubaza byinshi. Imibanire y'ababyeyi bawe icyo gihe bakubwira ko ari imeze ite? Imibanire y'ababyeyi banjye, urumva hari icyo twita ikigeragezo, ariko abantu bakunda kwitiranya ibigeragezo n'umusaraba. Buriya ibitugeraho byose ntabwo aba ari umusaraba, ariko usanga abantu ikibagezaho cyose bakita umusaraba. Nyamaze buriya umusaraba utandukanye n'ikigeragezo. Ikintu cyose kizakugeraho kitari rusange, kandi nabwo kikakugeraho kubw'inyungu y'Imana, uwo niwo musaraba. Nuvuga ngo umusaraba ni ikigeragezo giturutse ku Mana, ariko kubw'inyungu yayo. Ariko ibitugeraho byose ntabwo ariko ari umusaraba. Rero ababyeyi urumva uko byagenda kose, ntabwo navuga ngo bari babanye nabi cyangwa neza, kuko bari bafite umutwaro bashobora kuba bataremerewe kimwe, nta nubwo binashoboka. Ubwo rero mama, reka bari we mvugaho, we wari uremerewe kurusha papa, kuko mama niwe watekerezaga ko ashobora kwicwa n'iyo nda ikamuhitana. Niwe wagendanaga n'umwana mu nda icyo gihe kingana gutyo. Reka bari we mvugaho ngo yibazaga iki, kuko ari nawe naganiye nawe cyane, dore ko ntagize amahirwe yo kuganira na data, kuko maze kumenya ubwenge data nasanze yarapfuye. Ariko mama yambwiye yuko bagerageje ibishoboka byose kugira ngo bakuremo iyo nda, bakanumva ko bayikuyemo iminsi mike yashira, bakumva indiri gucura, bakumva inda iracyari. Yani magambo bagerageje kuyikuramo inshuro nyinshi, biranga. Bagiye mu bavuzi hirya no hino biranga, ariko kuko umugambi w'Imana ku buzima bwanjye wari uwo kugira ngo mbeho n'uyu munsi mbe nkiriho, ibyo bagerageje byose ntibyakunze. Nicyo cyatumye rero noneho abaganga bafata icyemezo cyo kumufata kugira ngo bakurikirane ubuzima bwe. Barebaga bagasanga umwana ari mu nda ariko ntavuka. Noneho batangira ngo gushidikanya niba ari umuntu niba atari n'umuntu, ariko
biba bihishwe abantu hari aho ubwenge bwa muntu bugarukira. Batunguwe no kubona havutse umwana, nabo ubwabo nta byiringiro by'umwana bari bafite, dore ko ndi umwana wa gatanu mu bariho, kuko turi abana batandatu, nyamaze mbere ya mama hariho abana batandatu batabayeho, abyara bagapfa bageze mu gihe cyo guseka, mu gihe cyo kuba yabatuma amazi. Uwo twita imfura uyu munsi ni nyandwi ya mama, yabyaye gatandatu. Umubyeyi wanyu yabyaye gatandatu, bose bapfa. N'uyu munsi reka mpumuriza abantu baba bafite ibyo bibazo. Mu by'ukuri biri mu mugambi w'Imana kutugirira neza. Ntabwo iyo uri mu gihe kitari cyawe bivuga ko utazagera mu gihe cyawe. Iyo uri mu gihe kitari cyawe nyine ubyarira ubusa, wigira ubusa. Iyo uri mu gihe kitari cyawe ntumenyekana, kandi hari ibyo uzi nuvuga ngo wamburirwa uburenganzira aho wakagombye kugirira uburenganzira, kuko utari mu gihe cyawe. Ariko ntibiba bivuze ko umugambi w'Imana utazasohora ku buzima bwawe, nubwo abantu baba babona yuko bidashoboka. Erega buriya hari igihe n'umuntu ku giti cye ageramo akicira iteka, akaba adafite icyo kwivugaho. Ariko nubwo waba udafite icyo kwivugaho, hari icyo Imana yo yagize ite yakuvuzeho, kandi icyo yakuvuzeho kiruta icyo wowe wari kwivugaho, kiruta icyo bakakuvuzeho. Ikindi nshimira Imana nuko iza igatesha agaciro ibyariho, kuko ibishya bisimbura ibyari bigize gute, ibyari bishaje. Hari ubwo rero Imana iza igakuraho ibyariho igashyiraho ibishya. Nabwira umuntu waba unkurikiranye wifitiye ibibazo, mubwire ngo mu ijuru hari Imana inyuranye ibihe, nakomere nubwo yaba ari mu gihe kitari icye, ariko ntibivuze ko igihe cye kidahari, kandi isaha y'Imana yigeze uko byagenda kose icyo yagambiriye iragisohoza. Dani, uravutse rero, uvuka mu buryo butangaje, mu mikurire yawe, imibereho yawe, mu magambo make cyane, ko ubuzima bwagenze gute mu gukura kwawe? Bwari ubuzima bushaririye. Uyu munsi njya mbwira abantu nkababwira ngo ibyo kundiza, yewe singira ibintu bimbabaza ngo ndire, sinkubeshya, kandi ntabwo ngira ibintu bimbabaza ngo ubone emosiyo yo kurira. Undi ku marira y'umugabo ariko ubusanzwe ngatemba ajya mu nda. Ubuzima nubwo wabaye mukiri n'umwana, wabaye mu buzima ntabwo ari impamvu yo kuvuga ngo ni ya marira y'umugabo ajya mu nda, ahubwo hari igihe ubuzima ubamo bugutera kumva ko hari icyo ugomba gukora. Reka nguhe nk'urugero. Uyu munsi yewe tuzi neza yuko hari abantu bagirira abandi nabi mu buryo butagaragara, kandi wa muntu wakugiriye nabi agakomeza akakwihishamo. Uyu munsi dufite ikibazo cy'abantu batwanga ariko bakatwereka urukundo, bagambiriye kugira ngo ahubwo naho bataratugeza habi barusheho kuhatugeza, nuvuga ngo babe nk'abatujugunye mu manga. Ubu umuntu ashobora kukugirira nabi akakurogera, yamara kukurogera, umwana akurogeye agapfa, cyangwa umugore cyangwa so cyangwa nyoko, uwo ari we wese yaba ahemukiye. Iyo usohotse rero urira, tekereza ukurogeye naba ari uri kuririra, akaba ari uguhoza, akazana emuswara akaguhanagura. Abarira mureke kurira, ahubwo nimurira muririre Kristo, kuko niwe ufite igisubizo cya byose. Kuririra umuntu kuko ntabwo uramumenya. Ngewe nigeze gupfusha, napfushije umwana w'imfura, mbyara bwa mbere nabyaye abana babiri, ubwo ndi sarongo. Noneho bageze mu gihe cyo kugenda, bageze mu myaka 2 n'igice, babahereza uburozi, babahera uburozi hamwe. Babahaye uburozi hamwe, umwe apfunda ari gusamba. Ndibaza ndabigenzana, niho nahise mbona ko ari ngombwa ko nkwiriye kureka kurira, kuko ndajya gushyingura ariko mfite n'undi utari wavamo iki mu mwuka. Ntabwo ayo marira nayabona, kandi sinzi ngo bagaburiwe nande. Bagaburiwe kuko wabagaburiye yabasanze mu rugo, abahereza amarozi ye
cyangwa se chimique yakoresheje sinyizi, igikuru nuko ari amarozi bari babahaye, si uburwayi bwabatunguriyeho. Nibwo navuze ngo ubwo ntazi uwabikoze, ni nayo mpamvu ntafite kurira, kuko nindira umpoza sinzi kariwe. Uyu munsi dufite ikibazo cy'uko abo turirira aribo baturijije, bakaturiza mu buryo butagaragara. Niyo mpamvu ninginga buri munsi ku manywa na nimugoroba nkabwira abantu, nkababwira ngo niba ufite intimba ku mutima wawe, yibwire Kristo. Yesu aravuga ngo muze mwenyine twihererane, kandi nimuza munsanga hatari abantu. Buriya niyi gahunda yaguma mu rugo, ntabwo mvuga ko ari nziza kuri bose, ariko ngewe mbona hari n'isomo iri gutanga ku bantu. Kristo aravuga muze mwenyine twihererane, munsanga hatari abantu. Iyo rero ufite iyo miruho ikuruhije, ukwiriye gusanga Kristo kandi ukamusanga aho abantu batagize gute, batari, ahatari abantu. Ngewe rero impamvu nahisemo kutarira nkanyuranya ibyo bintu, nuko nakuze nabi, nakuze mu buzima bugoye bushaririye, bitewe n'amateka y'uburyo narezwemo. Ngewe nageze ku rwego rwaho ngera mu mwaka wa 4 primaire ntazi ko umwana w'umugore asangira n'umwana w'umugabo, bitewe nuko nderwa n'umubyeyi umwe, bitewe nuko tumeze nk'abahawe akato ko nyine tutazabaho ngo tutazikamira ngo nayimbwa. Ariko ndashimira Imana yuko abagiye batura ko tudakwiriye kwikamira yimbwa, n'ubundi ayimbwa tutari tuyakeneye. Rwose barakoze cyane. Ntabwo hari igihe umuntu akuvuma akagutungisha umuvumo we, hari igihe umuntu akuvuma akagutungisha umuvumo we. Ntimukurwe ubwoba n'ababavuma, ntimukurwe ubwoba n'ababanga. Kristo we iyo agukunda nyine arakwiyegereza, akagutsindishiriza kandi akakwambika n'ubwiza. Ibyo rero byatumye numva ntakwiriye kubabara ngo nsohora amarangamutima y'umubabaro kandi ntazi uwambabaje. Hanyuma ugize gutya, ugize urushako bya imfura zawe ari n'impanga bitaba Imana. Umwe yabayeho wa undi wari urimo gusamba. Twagerageje ushaka byose kumukurikirana, turamuvuza mu buryo bugoye, ariko abaho n'uyu munsi ariho turamufite. Amen. Hanyuma umwana wa mbere agize gutya arapfa, yitaba Imana. Bijya guhura cyane n'uburyo umubyeyi wanyu yabayeho abyarapfusha, kandi abana ba mbere 6 bose. Ukimara kubona umwana wawe wa mbere yitabye Imana, umutima wawe wabaye ute? Ntavuze uti amateka agiye kwisubira ibyabaye kuri mama, nanjye bigiye kongeraho, ngo we wacika intege cyane? Imana iguha umugisha. Nuvuga ngo Yesu yaravuze ngo yaje gutandukanya umwana na nyina, kandi aravuga ngo yaje gutandukanya umukazana na nyirabukwe, umuhungu na se. Abantu babyumva nabi, bumva yuko ari ukuza kugutandukanya. Hari abantu bafite inyigisho zitari zo. Umuntu akaba afite kamere yo kunanirwa kubana n'abantu be neza, yarangiza akavuga ngo Yesu yarabivuze, ngo n'ubundi yaravuze ngo yaje gutandukanya ngo abari babanye. Ntabwo ari cyo Yesu yaravuze. Ahubwo icyumbajije cyo kuvuga ngo mbese ntiwahise utekereza yuko amateka agiye kwisubiramo ibyabaye kuri mama, akaba ari byo bimbaho. Kristo icyo nicyo cyamuzanye cyo kuntandukanya na karande. Ntabwo nkwiriye gukenera deliverance nkorerwa n'undi muntu, ahubwo Kristo we yarayirangije. Iyo warangije kumwemera no kumwizera, niwe uhamagara akagutandukanya na so, akagutandukanya na nyoko. Ngewe rero uyu munsi, uretse ko mfite n'amahirwe yuko nabo bakijijwe, ariko nubwo baba badakijijwe, nubwo banakijijwe, ntaho mpuriye nabo. Ngewe uyu munsi ndumwe muri bo, mubo dusangiye amaraso, ariko mubo dusangiye imibereho y'ubuzima bwa buri munsi, amateka. Mfite amateka yanjye Kristo agomba kunyubakira, ari nayo mpamvu mfite umuryango wanjye ku giti cyanjye Kristo yanyubakiye. Uwo muryango rero urindwa na Kristo, ntabwo urindwa n'igisekuru. Uyu ni Evangeliste Daniel, turi gukomeza tuganira kuri byinshi bitandukanye. Mwamubonye, ntekereza ko abadukurikiye bamubonye afite ubumuga, nibyo nahereyeho. Daniel, wavutse ku mezi 16, uvuka uri muzima, ubu turi kumwe hano ufite ubumuga bw'ingingo.
byo byaje bite? urakoze cyane. Ntabwo ubu bumuga nabuvukanye nk'uko nabivuze, ahubwo ubu bumuga bwaje nkuze, buzanwa na agisida nakoze agisida 2013 mu kwezi kwa mbere ku itariki 27 nkora agisida na moto nari ntwaye nagendagaho, niyo yankubise hasi. Inkubise hasi ngira ikibazo cya koroni y'umugongo, igice cyo hepfo gihinduka paralize. Nagiye kwa muganga mara igihe kingana n'amezi 8 ku bitaro, ariko baragerageza biranga. Hanyuma rero mbonye byanze nsaba kugira ngo bansezerere ntahe ndwarire mu rugo. Ni uko byagenze, ntabwo ari uko navutse mfite ubumuga, ahubwo ubumuga bwaje nkuze ndi umugabo ndetse nubatse mfite n'umuryango. Yego, hanyuma twabigarutseho ko uri umuvugabutumwa, wakunze no gushyiramo ijambo ry'Imana mu biganiro byawe. Umuvugabutumwa rero n'umuntu ufite ubumuga, ibyo bintu bikora gute? Ubikora gute se? Ntibikuvuna? Dusangiza uburyo ki uwo murimo, ni umurimo nawe utoroshye w'ivugabutumwa, kandi avuze ko ukora ivugabutumwa ritagira umupaka. Ubikora gute ubayeho muri ubu buzima? Urakoze cyane. Reka mbonereho umwanya wo gushimira abantu bamfasha kurikora. Mu by'ukuri ngewe ubwanjye ku giti cyanjye ntabwo mfite uburyo bwo kuba nashobora kurikora, ariko kuko Kristo abesherejeho buri wese kugira ngo agire amuhindukire inyungu. Ni ukuvuga ngo kuba uriho ugomba guhora uri igisubizo, uri inyungu y'Imana. Ndashimira Imana rero ko uyu munsi mu ivugabutumwa ryanjye mu by'ukuri ntabwo ndabura uko njya kubwiriza ubutumwa bwiza, kandi si uko mfite imodoka, kandi aka kagare ntabwo wagasunika ngo ugakora n'ikilometero, ugakora n'ibirometero 2, ariko uko ngiye mu ivugabutumwa uretse n'ubu n'ibi bihe bikinze, sinjya mbura uko ngenda, sinzi nuko ngenda sinjya mbura uko ngenda, ariko sinzi nuko ngira nte, sinzi nuko ngenda. Wakwibaza uti bwo ushatse kuvuga iki? Nuko nzi neza ko uburyo telefone yanjye abantu bayibona ntago mbizi, ariko igihe cyo kujya cyo ku cyumweru cyarageraga nkaba mfite ubuntu witanze kuza kuntwara. Yabaga yazana imodoka ye, yabaga yakohereza tike, noneho n'abantumiye n'itorero ndi bujye kwigishaho nabo byabaga ari ngombwa yuko batekereza uburyo ndi buhagere kandi n'uburyo ndi butahe, kuko bazi ubutunzi buri muri jewe Kristo ampaye. Ubwo rero nicyo gituma umuntu wese untumiye abazi ngo ese azahagera gute, bizagenda gute, kandi n'itorero mbamo naryo rifite uburyo ryashyizeho ry'uburyo ngera ku rusengero iyo ndi buhateranire. Buri munsi bambaza niba ndi buhateranire cyangwa ntiri buhateranire, kugira ngo bashyireho uburyo bwo kugira ngo ngere ku rusengero. Ubwo rero mu by'ukuri biraruhije, biragoye, ariko hari abantu Imana igenda ikoresha kugira ngo bumve ko umurimo ari uwabo. Buriya twese ntago ariko twagira impano yo kubwiriza ubutumwa bwiza, ariko na wa wundi umfashije kugira ngo mbwiriza ubutumwa bwiza ntafite ikibazo, kuko kubwiriza ubutumwa bisaba ibintu byinshi. Hakeneye kuba wisiza amavuta, hakeneye kuba wambaye neza, mbese niba ugiye kuvuga Imana ko ishobora byose, bivuge ariko ufite n'ibimenyetso. Nigeze kubwira Imana ntaranakora agisida, ndavuga ngo niba ukeneye ko mbwira abantu kuri Imana ishobora byose, uzampereho. Ntabwo mfite kuvuga ko ushobora byose wambika abambaye ubusa, kandi ngewe nambaye ipataro irimo amadirishya, irimo uturemoremo. Ntabwo mfite kubwira Imana ko ukiza inzara, kandi ngewe nsize mboroshe. Sinzi niba uri kunyumva, ariko ndashimira Imana uyu munsi. Ntabwo nzi ngo ibyo ndya mbikurahe, kuko imyaka 7 nyimaze ntakora, na madama adakora, kandi dufite umuryango, mfite umuryango w'abantu 7 bakenera kurya, bagakenera kwambara, bagakenera kwiga, ariko Imana ifite ukuntu ibigenza nanjye ntazi. Niyo mbwiriwe simburara, niyo mburaye simbwirirwa. Imana irabikora, ntabwo ndabura uburyo nkora umurimo w'Imana. Nubwo Dani afite ubumuga bw'ingingo, ariko Imana hari ikimukorera. Dani, hari uburyo abavugabutumwa by'umwihariko b'abarokore bitwara ku ruhimbi bari kubwiriza, basimbuka,
bagira gute bakora amageste atandukanye by'umwihariko bamwe bakabikora kugira banakurure cyangwa se banakurura amarangamutima yaba bari kubwiriza. Icyo kintu wowe iyo uri ku ruhimbi dushushanyirize mu magambo make witwara gute kugira ngo nawe ukurure ayo marangamutima yabo cyangwa se ubashe kubiyegereza cyane? reka nkubwire mu by'ukuri ikibazo umbajije, reka nkikubwire. Yenda ushobora kuba utari umuvugabutumwa ariko nkwifurije kuzaba we. Ni ukuvuga ngo uyu murimo dukora kuriya gusimbuka he hi u ntabwo ari byo byemeza abantu, nta nubwo ari byo bibakurura mu marangamutima. Ahubwo niba hari ikintu kigora, igihe cyose uzumva ko ushoboye uri umunyabitangaza. Ubundi ibitangaza utumye mvuga amagambo ntakagombye kuvuga, ariko reka nyavuge, sibyo? Ujya ukumva umuntu yigize umunyabitangaza, anarahamya neza yuko ariko abana nabyo, yirirwana nabyo, agendana nabyo, yicarana nabyo, ku buryo ashobora no kuguha randevu ngo uzaze utora igitangaza cyawe. Urabyumva? Ubundi icyo bita igitangaza, keretse niba atari cyo gitangaza Kristo atanga, abo wenda bakaba bafite ubundi buryo bw'ibindi bitangaza bafite uko bazi. Ubundi gitangaza ni ikintu kibayeho mu buryo butateganwaga. Nyine ari ugikoze, ari ugikorewe, ari n'abakibonye, kibaye nk'igitangaza. Ubu uyu mwanya tuvugana saa hizi ngizi, ngewe ndamutse mpagurutse muri rigare nonaha, cyaba kibaye igitangaza. Uyu mwanya saa hizi ngizi turamutse dufite abarwayi tukabasengera hakaboneka ukira, ni igitangaza. Ariko ninguhamagarira kuvuga ngo ngwino muri ngewe harimo imbaraga zikiza, ngwino murambikeho ntibikiri igitangaza, ahubwo byahindutse ubushobozi. Sinzi niba uri kunyumva. Ntibikiri igitangaza, ahubwo byahindutse ubushobozi. Abo rero bafite ubushobozi bwo gukiza, bwo gukora ibitangaza nyine ako kanya ntago mbizi, ariko ngewe umwami nkorera ari we Yesu Kristo, ari we Imana Data, niwe ninginga abwira ngo mpereza ibyo kuvuga. Sinshobora kujya imbere y'uruhimbi, imbere y'abantu ngo mpagarare ku ruhimbi mbwiriza ubutumwa bwiza ntabanje kugira aho mfukamye imbere y'Imana ngo mbwire Imana ngo Mana ni wowe usobanukiwe imitima y'abari abantu, nge ntacyo mfite cyo kuvuga mpicyo kuvuga. Uwantumye rero akambwira ngo genda, akampa na message ntanga, ni urakangurira imitima y'abari aho kugira ngo hatagira uhuga, bose basobanukirwa umugambi w'Imana ku buzima bwabo. Ariko ngewe ninshaka kugira ibyo nkora kugira ngo banyumve, ndaba nihangiye gukiranuka. Sinzigere n'umunsi warimwe nihangira gukiranuka, ahubwo mpugure n'abihangira gukiranuka, nibabireke. Kristo yari ihagije, ntabwo akeneye abafana. Ubyemera utabyemera, Kristo ni Kristo. Hari igihe ikigeragezo cyiza, ikigeragezo kikugeraho kigatuma noneho kikazana n'ibindi bigeragezo. Ngiye gusubira inyuma gato aho ngaho, uhuye n'icyo kibazo cy'impanuka igusigiye ubumuga, icyo gihe mu muryango, nyuma yaho madamu amaze kubona ko ugize ubumuga kandi ushaka no kuzamara igihe kinini, nta kibazo cyajemo ngo abe yabyinubira cyangwa se situasiyo ihinduke mu rugo mu mibanire yawe? Urakoze cyane. Reka nkubwire umuvandimwe, ngewe nakubwiye ko mfite amateka menshi, mfite n'ubuhamya bwinshi butatwara umunsi. Ariko mu rushako rwanjye ngewe ntabwo nashatse nk'abandi, nasabye Imana umufasha, sinayisabye umugore. Umugore mfite ni umugore mu bantu, ariko ni umufasha kuri njye. Biragoye kubigusobanurira ngo uve hano byumvise, ariko reka mbivuge mu ncamakeya. Yesu Kristo aravuga ngo sinzabasiga nk'imfubyi, ahubwo nzabasigira umufasha, ari we Mwuka Wera, uzabana namwe ibihe byose. Uramufasha uzabana natwe ibihe byose Kristo atwoherereje, niwe utunihira, niwe utuvuganira, ni uvuga ngo niwe utugerera mu bwami mu gihe twe tutarahabwa ubushobozi bwo kuhagera. Ni uvuga ngo niwe utworosa igihe
tutiyoroshe, niwe utwambika igihe tutambaye, niwe utumara inyota igihe nuvuga ngo ni umufasha nyine udufasha mu by'ubuzima bwa buri munsi, haba mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri. Uwo nguwo niwe udufasha guhangana na ya myuka mibi duhanganye nayo, kuko Bibiliya iravuga ngo ntabwo dukirana n'abafite umubiri n'amaraso bisa n'ibyacu, ngo ahubwo ni imyuka mibi y'ahantu hose ho mu kirere, ngo kandi nibo batware b'isi y'umwijima. Nuvuga ngo rero iyo ugize amahirwe rero yo kuronka umugore ariko w'umufasha, nawe aguhindukira nka wamufasha Kristo yadusezeranije. Jewe njya kurongora, nabanje gukora gusenga Imana kugira ngo Imana impe umufasha ntimpe umugore, kuko ni nararangije gusobanukirwa ko iyo ugize ibyago ugashaka umugore ntushaka umufasha bikurushya, bikugora. Ahubwo rero nsaba Imana kugira ngo ntajya kurambagiza umugore, kuko iyo ugiye kurambagiza umugore hari ibyo witaho. Wita ku bwiza, wita ku ki, nuvuga ngo buri wese afite ibintu wita, ariko ngiye nta kintu nigeze nitaho, ahubwo ngiyewe icyo nagiye kurambagiza nitaye ku bimenyetso byemeza yuko uwo nguwo ari umufasha. Baraguhamagaye. Sawa, urakoze cyane. Hanyuma rero tugenda tunagana ku musozo ikiganiro, ufite ubuhamya burebure cyane, wavuze ati ntabwo navuga umunsi umwe ngo murangize, gusa ikiriho nuko abaye mu buzima bushaririye, ariko kubera Imana igenda kubaka, Imana igenda ikomeza umutima wawe. Ngarutse kuri ubwo buzima bushaririye, ni irihe somo ry'ubuzima ubuzima bushaririye bwagusigiye? Reka ngira abantu baba nkurikiranye bifitiye ibibazo. Hari igihe umuntu aba ari mu kibazo agashaka aho ubutabazi bwava akahabura. Kubera iki? Ajya kubona akabona wakamurengeye niwe wamurenganije. Uyu munsi dufite ibikomere by'abantu twari twiringiyeho ubutabazi, by'abantu twari tuzi ko aribo bazaduheka, baratwijishura. Ariko mu ijuru hari Imana itegura undi mugongo. Haleluya. Ni ukuri, mu ijuru hari Imana itegura undi mugongo. Nasomye amagambo y'imivukire y'umugabo Mose. Bibiliya iravuga ngo nyina ngo amuhisha amezi 3, ngo ariko ageze ahananirwa kumuhisha, ngo abona nta kindi gisubizo gisigaye usibye kumubohera akato gapfundikiye, ngo akamuta mu rufunzo, ngo akavuga ati nibuze ibiri mubeho simbimenye. Hari igihe uwo kuturengera anananizwa n'izindi mbaraga akatureka atari uko yatwangaga, ahubwo hari imbaraga zamurushije ubushobozi. Uyu mubyeyi ananijwe n'imbaraga za Farawo, ariko mu ijuru haboneka Imana itaginanizwa n'imbaraga za Farawo. Nubwo twaba turi mu makuba n'ibyago, uko byaba bingana kose, mu ijuru hari Imana itananizwa n'izindi mbaraga. Mu ijuru hari Imana idaterwa ubwoba nuko uburiye agaciro aho wakakagiriye, wambura uburenganzira aho mu byo wari ufitiye uburenganzira. Mu ijuru hari Imana isohoza umugambi wayo ku buzima bwayo. Ngewe rero maze gukora impanuka, maze kuba gutya, nanjye ubwanjye ntabanje no kuvuga abandi, nanjye nibonaga nk'udafite icyo maze. Nanjye ubwanjye nahise mbona ko kubaho ntacyo bimaze, ntangira kubona ko gupfa bindutira kubaho. Ariko nasabye Imana imbabazi, n'uyu munsi ndacyayisaba imbabazi. Ntago gupfa bindutira kubaho, kuko kubaho ndabibona mu mugambi w'Imana. Buri Imana ifite uko ibigenza. Ngewe maze kubona yuko Imana ishobora byose. Iyi Imana ivuze ngo izakugirira neza, Imana ishobora kukubwira ngo izakugirira neza, ngo ikugiriye neza. Imvugo y'Imana itandukanye n'iy'umuntu. Uhereye uwo munsi ikikubwira ngo ikugiriye neza, akaba ari bwo utangira kugirirwa nabi, ahubwo bikaze. Imana ishobora kukubwira ngo ikuye inzara mu rugo, ukamara umwaka hose ahubwo nahavaga ikijumba kitaha kiboneka. Ariko icyo nshimira Imana, ntabwo buzasaza inzara ukifite, bitinde bitebuke, ahubwo gutinda kwabyo biguhaye kurama. Rero hari ibyo Imana yavuganye nanjye, ibimbwira ntarakora impanuka, ariko niringiye gusohora kwabyo. Niringiye gusohora kwabyo. Ndanacyabwira Imana ngo Mana bubitinjije kuboneka,
ubitinjije kuboneka. Ubu hari abantu batubikiye ibyacu, hari abantu batubikiye ibyacu babifite, hari abantu bakubikiye ibyawe babifite, ariko reka biba bibitse nuko utaragira ubushobozi bwo kugira gute bwo kubimanaginga, bwo kubitunga. Wimbeshya none se niba ukiri silibateri, utaragira umugore, utaragira n'abana, Imana iguha ubutunzi ubumaze. None se niba utagira parikingi, utagira aho uparika imodoka, nta n'agaprovisoire ugira, Imana irashaka ngo iguhe imodoka uyimaze iki? Ko nta n'igishoro ufite se niguhe inzu y'ubucuruzi urayipangamo iki? Nuvuga ngo hari abafite ibyacu babe babifite. Urumva, tubanza dutunganirizwe ameza yo kubiriraho. Imana igutunganiriza ameza yo kubiriraho, Imana igutunganiriza ububiko bwo kubibikamo. Rero ngiye ndashimira Imana yuko muri aya makuba nagize, muri ibyago nagize, hari abandetse ariko Imana ntiyandetse, hari abamvuyeho ariko Imana ntiyamvuyeho. Ikindi nshimira Imana, iri kunyagurira umuryango uyu munsi. Ubu namwe mubaye inshuti zanjye, mubaye abavandimwe banjye, abadukurikiranye. Ntabwo nzabura abahinduka inshuti zanjye, sinkubeshya, ntabwo nzabura abahinduka abavandimwe banjye. Ibyo rero biri mu mugambi w'Imana, kandi icyo yavuze no kugikora izagikora. Hanyuma hari icyo nari mvuze rero, ntabwo mvuze mu magambo menshi, ariko nagira ngo ubwire ngo ubwo buzima waciyemo bwose, nubwo twawuciye hejuru tugenda tuvuga kuri bikeya, irihe somo nyine nyirize navuga ati byansigiye isomo iri n'iri? Isomo byansigiye, reka njye ku buzima bw'umuntu ku giti cye. Isomo ryansigiye irya mbere rikomeye kurusha ibindi byose, wikwihindura umukandida w'ibyiza gusa. Kuko ngewe ntarakora impanuka, ntabwo nitegaga amakuba, ntabwo nitegaga iminsi mibi, nibwo byakumvikana. N'uyu munsi hari umuntu ubaho akihindura cyangwa akaba ameze nk'igitangaza ku buryo adakeneye no gutega amatwi abandi cyangwa kureba abababaye cyangwa we nuvuga ngo nta minsi mibi yitega. Uyu munsi hari abantu bari bize ku buryo n'umuvandimwe we atamuha umwanya ngo banavugane, munahurira ku muhanda ugiye kumushaka mugahura asohoka akakubwira ati nta mwanya mfite no kukuramutsa, ntakuramutsa. Wanamutelefona akagushyira blacklist. Benabo ntabwo baba bitega iminsi mibi, kandi koko nta muntu witega iminsi mibi. Ariko nk'uko ujya muri banka ukuzuza ifomo y'inguzanyo ukagaragaza igihe umushinga wazambye aho uzakura ubundi bwishyu, wari ukwiye no mu buzima bwawe guteganya ko hari igihe umushinga w'ibyiza witeganyiriza wazamba hakaboneka ibyago. Isomo nabonyemo rero rikomeye rirusha ibindi byose, ntabwo umuntu yarakwiriye kubaho yiteze ibyiza gusa, yakagombye kuba hazi neza yuko bishoboka ko yabaho mu buzima bwiza cyangwa akabaho mu buzima bubi, kuko tubonye abari hasi bajya hejuru, tubonye abari bakize bakena, tubonye abari bakennye bakira. Ikindi cya kabiri nuko nabonye Imana yo ntabwo iterwa ubwoba n'ibidutera ubwoba, nta nubwo irirana natwe cyangwa ngo ibabarane natwe. Amarira narize mbwira Imana ngo Mana agira ibyo uhindura ntibihinduke, nahita mbaye nk'umuntu utizera, nahita mvuga nti Imana dusenga ntibaho. Hari igihe umuntu rwose avuga ati oya, Imana yarandetse, Imana ntigiriho, ariko burya Imana ibihari, Imana ibiriho. Isomo nakuyemo rero uyu munsi, imyaka 7 maze ntakora, ntagenda, ariko nkaba ntaranyagirirwa ku muryango. Nkunda kubivuga inshuro nyinshi, nkaba ntaricwa n'izuba cyangwa n'inzara, nkaba ntarabura umwambaro wo kwambara, nkaba ntarabura ibyo kurya. Imana ikabikomeje kumpisha, kandi ikabikomeje kwagura uburyo bwo kubaho kwanjye. Ndahamya ntashidikanya yuko nakuyemo isomo ry'uko mu buzima ubwo ari bwo bwose Imana irinda icyo yavuze ku buzima bwawe. Mu buzima ubwo ari bwo bwose waba urimo, uko bwaba busa uko ariko kose, Imana umugambi wayo uranga ugasohora. Murakoze cyane. Tugana no ku musozo, hari abakurikiye iki kiganiro wenda bashaka kuvuga bati uriya muvugabutumwa naganira nawe akagira icyo abwira akansengera se cyangwa akampa ubuhamya
bwe mu buryo bwihariye byashoboka ko waduha contact uwagukenera mu buryo bumwe cyangwa ubundi yahita kubona byihuse. nta kibazo rwose. Umuntu wankenera kumva arashaka ko twavugana by'umwihariko yampamagara akoresheje telefone cyangwa akanyandikira kuri WhatsApp kuko ni 0788 22 70 39 niyo nkoresha no kuri WhatsApp. Umuntu ushobora kuba adafite uburyo bwo kumpamagara cyangwa kurusha kuri WhatsApp ashobora gukoresha email nayo ndayifite, yanditse Daniel Dusenge 100 mu mibare @gmail.com. Ntekereza ko ari ibyo kandi rwose biyumvemo ikaze. Yumvemo ikaze. Dani, Imana rero ikomeze yagure intambwe zawe kandi ikomeze ibiteze imbere mu buryo ubwo aribwo bwose, bwa buryo bw'imibereho n'ubwivugabutumwa kuko abantu hamwe societe irabakeneye. Murakoze rero kuduha umwanya wanyu. Murakoze cyane nawe.